none se wowe nago wavuye ku isango waruzi cano se wagiye ureka kwiyemera ubwo na apu kora hagana bimenye melodi yakuvuyeho yi arahebye aravuga ati no mavunja va mu gitsinsino ubwo ubwo ariko igitsinsino kirakomeza kikagenda ubwo amavunja n'indi gitsinsino n'indi ibyo nabyo nzi ibyo ni bya wo ndi kukubwira ibintu kamera urifashe bita umuntu ufite brabas amavunja ubutekereza cyane amaji umukiri umwita amavunja kuko yaguze ikipe ya basket yavuze ko baguhembaga si wowe guhembaga eh si wowe guhembaga eh ari tatabusha eh sawari hari kindi umbaza se shamaje ariko nubwo mwiyuze mbonye ko mwafeza abantu nago wishimye ariko ubundi wakwirakiza kora kwa kuvaho burundu ubyemera yego nkita umukiri umuhamagara rw'amafaranga nanjye narakenye muvaho byose bitu ibyo ni ibintu birenze ariko maniko kuba kuvugaho kakareba nabi wese njya mbona ukatira abandi nawe se wacu ubu sinagukatira sinjya mbona ukatira abandi rwose njya mbona nka Philippe Tajo sinabone wari umwishe ngo no kavuge mu kiganiro ahubwo udatuma nduka mu kiganiro ganyumvira kimvuze Philippe ita uvuga ibyo kuri papa mpira imagine aho jyaho baha abantu Philippe ita naga ari umuntu wo kuvuga aho gutyo ngo ngumve ko wa mucamazi begezaho ni umunyamakuru ni umudije nyirwiyemeza mirimo ubwo se nawe reka muhuze nawe mu myaka yawe y'imizi iki Petero yaragufashije yaranyibye yakwibye iki Peter yakwibye amafaranga angahe ibyo se birakureba none nzika ndayifite yabaye mbere y'umwaduko wa RIB mu Rwanda uri kwigarura muri 2024 ibyo bintu urumva bishoboka ariko ndabivuga nkumva ndutse umutima ba Austin ko birirwa bakora ruhura umutima kuri Kiss FM eh nusubira nibiki ruhura umutima wahamaye kuri Kiss FM nawe ukaruhura ni kuri MI uravuruhutse shandaruhutse ngato komeze ibindi bishaje ariko aruka wagira shano kavuge Philippe ta nabura umuntu nagasanzwe eh wowe ahubwo vuze wowe no se muvuze nabi muvuze nabi se eh muvuze nabi akantu ko kuruka zaruzanyemo none se kuruka so uburenganzira bwanje bro garuka ndanze bigize icya nkubita kiganiro ka tukirangiza no nomba ni mere bishaka eh nahita nkuri bata inyuma twari batana aho ikibazo ufite abapa use kupa nkwereke nundi munsi nje nje gasuzuguru eh kupa use kupa ze guda kupa shiko fite ubwoba kupa nkwereke ndabakubitana kupa kuma kandi na Samsung 250 ya amafone meza cyane nimba ukeneye fone nziza gutyo bikore uce hariya mu mujyi 0788 31 381 ubundi bakwakire no muri Musanze by the way twafunguye ishami rya Samsung 250 amascreen meza cyane turayafite yewe amafrigo n'amacuisiniere ni bon cyane ni sawa rero kugira ngo tubigukorere gutyo n'utugurira tugwana bonoma ya internet ku gicuruzwa cyari cyose tuguriye hariya muri Samsung 250 izere ko muri amahoro wherever you are mu byo mukora byose nitwa Irene muri ndahabi kasha makokero cyangwa se Mordecai nkorera ibiganza byanjye kuri onomo hotel ni naho rero nongiye guhurira n'uwitwa Amaji the Black Amaji akizimana man bimeze bitese meze fresh meze neza nta kibazo ho ndaguhera yo nka aho umuntu akayiki ubundi twagiye tuganira bisanzwe eh ngurambe ndiro kuno wambaye mbere na mbere cyangwa ni ikintu burangiye nitaho cyane subize se ku cyangwa black and white akaryana ubundi ayo mabara wambaye mm avuga ukuri really
Nimamvi munashaka kugwiza ukora kugwira ati black and white. Nuko ibintu bimeze. Yaba abakweruriye pe abagukuriya gahu ku inyuma handi bicaza. Kunda. Nimamvu bona noneho uyibonye microphone nayo ukuntu hanisa ya MI Empire. Ubu ita wumvira ibintu bivugirwaho. Nuko hari ibi hari abantu bajye bakuvugiraho ibintu by'ukuri tugahinduranya. Kiba kizira kubeshyera kuri iyo mikoro ubundi. Ntabwo bikunda. Uyo wanabeshya nari bi. Mbeshya nde. Ariko iyo ubeshye birakugaruka. Kwazi ndakahita kunyumuza. Ariko nari bi tu aya mabara ndayakunda cyane. Black and white. Ariko cyane cyane black. Black. Yes. Kubera kuri Amaji the Black. Yeah. Ama komera cyane rero. Mukomere cyane. Happy New Year. Rokoze. Duherukana zamani ngenda byibuka neza. Duherukana zamani ariko kera si kera ni harya ni wa dukina ni se wabivuze. Kera si kera. Si host ni se. Ni utadukina. Naga jya bakina. Njye mvuze indirimbo ye. Ibyo kubakina hasara gukina ndiye indirimbo hiruka indirimbo maji ako namwe rero ndimo karukira n'abantu uzareke kunkina nanjye sinzakumva win win system maji uwava ngo nayo host ni nagukina koko ubundi zo bundi yigeza akina yiyeze ahubwo se nkori yakina yihe nyine nago uri kubona video ubu ajye gukina igifu ntago ari indirimbo se indirimbo ariko none se ko Radio Rwanda muri buracyeye bakina indirimbo za harya imwe ari kuririmba ntiyihe mukanya wanyeretse urukundo ubwo nizo jare nawe ugezemo naho ngeze warahanyuze nawe pe narahanyuze naricyo ko bo bahanyuze bakaba babakina abandi bahanyuze ntibabake oya naga ariko ya bore radio ya Kiss FM Tufe mkini boro zinchasha. Hit music station. Subu ndindiri. Ora za nakara hanyuze wewe. Bahamani. Baruhuri yo mitima yabo. Chewe na. Umuza rajabu china munda. Umuza rene ngui jifu. Ngurarira. Ibu mzu ni mdia chera ma. No, nese chera si chera. No, nige wabiri di. Bijanjine mbibigandu muhandu mafite gahunda zimeze ziri. Nanyo sinza abijumfu. Chan. Tukwanzik. Ndawe nufiti biriju. Ngui urjesi. Nabyo se si byace akira rya hari bi ajanze manze ngaburira mani atazavuga ngo simba namuhaye ibiryo akira rya banzurye onomo onomo bagira utuntu tuba tumeze neza ono komeye cyane rero nuko yego Chumwe kubira. Tura tugabane. Nina angaze. Birabeneka. Dukomeze. Nari maze igihe ntari mu bintu bigendanye n'ibiganiro. Ariko nari ngumbuye gukora kuri MI Empire. Abwo si ubwambere ngo nganije ama. Kuva nashinga MI. Utarava ruguru cyane ni izina ry'Imana pe ubwa mbere tugahuje kuduhiruka niko iyi bora ari ubwa mbere wajyaga wirwa yibona ukagira ngo wayikozeho nari ariko ubu noneho nayicaki ariko aba nta mutima mubi batwiganira mu gikari bisanzwe iyi ni imwe ba festina bakora n'aba melody bose cyane cyane nanjye naje rero si ukuvuga se katuvuge ukuri kuraryana mu matwi amaji iyo bavuze ko wazimye urababara narazimye ntari be ikibazo ze kiri ikiganiro kigiye kuvugirwamo kuri kwinshi nakubwiye ngo iyo mikoro mwamwira n'umukara nawe wambaye umweru n'umukara reka tumenye n'umuceri narazimye ntari binwa iki
Njye ndi kuzana indirimbo ndi gu premieringa ukambwira ngo narazimye. Njye wabivuze. Wese yo bavuze ko bakwirukanye ku isibo hari ikibazo. Aho hano nukate. Akebo reka kajye wa mugarura. Nta kibazo. Yego. Dukomeza kandi. Nago bakwirukanye. Nago Melody jo bundi yavuze muri press conference ngo baraguhembaga. Wowe batamuhemba. None nge nakakanye ko bamembaga. Ntuse nge nakakanye ko nazimye. Ibindi bintu cakaho nibi narazimye. Jo mamfu. Ama. Uvuga ko uvugira imbere y'abantu ngo warazimye naso ufite urumuntu w'umuhanzi ukigerageza gukora imiziki ye neza. Ntago nkigerageza. Bumviye abari kuyumva. Man. Abantu nasanze ngomba kwemera ibyo bashaka kumva mu matwi yabo. Nyimbo ngiye kukurekura indirimbo yitwa Byanshanze. Ndi kumwe na Meroja. Ifite amashusho meza yakozwe na Rwakigabo, yakozwe na Move muri studio yanjye. Nkabo ukaba umbwira ko nazimye. I don't give a shit. Herukana album yitwa Ibishingwe. Hanyuma se abatarazimye bakoze izihe mbwira. Herukana album yitwa Ibishingwe. Abantu bati n'ubundi Ibishingwe bisanzwe bigindura, n'ubundi niho yagiye. Nicyo rero nababwiraga. Ndabita bi telefone twe kuvanga amasakara masakaramena. Lazimi. Okay. Kumera rero Madrid de Braca muhanzi dukunda cyane. Ase nawe ko bavuga ko wakize. Eh? Ngo warakize. Eh cyara ko naranakize. Warurwaye. Hagura kajugujugu urwaye. Eh wahisukira. Cyane. Hagura kajugujugu urwaye. Amagambo abantu bavuga yose. Sigaye nyemera uko bayavuga. Erega buriya bibare by'amaji. Warakize. Ngiye narakize. Warafunzwe. Naranafunguwe. Nanjye rero narakize. Burya gufungwa si bibi. Ubwo gufungurwa nicyo kintu. Ni wowe wigeze kumbwira ngo erega tuno tuntu namwe mwese. Umuntu bitareba. So rero nabirenze ibyo bavuga njye mbifata kuriya. Wende reka mve mu rwenya. Ariyo bayi sebu ni koko. Ena bayi sebu. Kwanditse. Mwita murete kai. Kasha makoti. Amani wakoza mahiti menji. Mga ya cheshe. Sinajana yabaye kara hanyuze. None so we nagu wakoze ku isango. Nawe nagu uri kara hanyuze. Wowe nago wakoze ibiganiro bye kwisango. None se nago wakoze yonyine. Nanyi nakoze amahiti menshi. Ubu uri kugerageza kongera kubura umutwe. Nago nshobora kubura umutwe wanjye. Mpora mpagaze. Uhagaze. Mpagaze ku mutwe wanjye. Umutwe wanjye uhagaze ku ijosi. Ariko reka nkubaze ikibazo. Tukabara abaraperi, tukabara ba Kevin, tukabara abana bari barimo baratwika imihanda bayizanire. Tukabara ba Kivumbi. Tukabara ba Bushari Amani waje wemera ukuri kandi nakwemeye ngo narazimye n'usoroshaka ko nemera ukwe kuri nyine biragenda bitegwa Amani yongera ku beat hit wenda ntago nkibishaka cyangwa ntibikunda subira ku isango oya kora sande night oya mbabarira danze noze wowe kuki wumva ko ngiye kwanga uri kubyaga nawe wanze guhitinga wapi wapi. Uranze wapi? Izuvuga ma. Uyikize. Ubwo ko wanze kongera gukora boro kabone igihugu cyose kiri kwiceze. Izo nakoze baziceze zashize. Sigaye zivuga nabi. Ubwo rero nange ubwo ndi kuvuga nabi. Wowe wanze kujya ku kiganiro cya Sunday night kiri kuvuga nabi. Nanga amasaka n'amasakaramento. Ah! Nuzanzanira ubwo bugore nako Nuzanzanira izorenga Amani kurakaye
ko twatangiye tuganira. Oya turi kuganira. Hari igifura kirimo. Ntacyo. Oye. Umara rwose akantu ko kugufura byo biragoye. Eh. So rero kora ibiganiro byawe neza. Ubwo narazinye. Umuhungu ngasikaita zakavuga ati ndi kuzura amaji. Uzabano nyeneye ko yanzurira. Ari kuzura. Yabati ndi kumuzura ariko nabishaka. Kandi pe urabona ko ngenda ngerageza kumuzura bigenda bikundamo gakiza. Ariko ari kumuzura. Nari ngiye kuvuga ibintu bikomeye bigendanye na namazira. Reka nifate kubera ikinyabupfura. Eh nukavuga ibintu bizira. Eh nyine niyo mpamvu nkubwire nti. Nwaje mwita. Nari napfuye ryari. Napfuye ryari. Ake niwe urusuru mu rapere. Izo terimwe se mwazizanye. Ntago bivuga ko umuntu yapfuye, bivuga ko umuntu gufase ntago tuzi yo verbe icyo bivuze. Unzavuge ngo ndi kuzurire. Rero nimba ari ibyo murimo reka tunavuge ko inkubisi y'icyondo ishobora kukitarukiriza cyangwa se kukihoma ubugira neza bw'inkwari bushobora kuyigonda zose ubwo ni wo muzuka amaji eke muzuka sibyo mushaka oya nange se nge nshaka iki nibyo mushaka ndi kukubaza ndagushubije yarana mukora indirimbo wanze kumufasha promotion ngari niyo mpamvu yabivugaga ni itegeko wowe Philippe itako mwatanye the choice ubu muri kumwe ariko muba muri mu biki azakazi nkora arakazi ku buryo mbona umwanya wo kwirirwa ngendana nawe turaba nuza muraba system muraba system muraba ki muraba system turaba tugendana every day mu biki namufashije mu byo nari ngomba nagombaga kumufashamo ubu se hano ko adahari ubu nange mvuge ngo okay yanzuye nta kibazo nimba rero nazutse nahunge yes nite muzuka nimba yaje nahunge abari ko niba bashakaho bigira ibintu muvuga ubundi reka nkubwire ari ibintu abantu bagenda bavuga cyane ngo wiruka nka nimbwa cyane ukayimara ubwoba nari naravuze ko muri uyu mwaka nta kiganiro nzapfa kongera gukora ntacyo mvugiyeho uretse ko mfite indirimbo yanjye na Meroja ndadufashe udupiningire nk'umusaza nako naharyama hari ego ntago ari muri shambura ari ari umuntu uretse ibyo turabima ryamo so rero icyo mba nkubwira promotion iri mu bwoko bugiye butandukanye hari yo gusebanya ngo kunzura amani yarapfuye uri kumuza abavuga ko wazimye kandi nawe urabyemera ko wazimye binwa ikize ari kugerageza ngo arebe ko byibuze umuntu yakonyera akajya kuganiraho bangaburiye ko ari cyo kibazo ufite we ko ngaburiye akera nkongere nakandi kantu hano fash akako nawe kagoye akanagashye ko kantu wo kurya wumvewe nya uranzuye ndakugaburica ababazuzi ababazuzi Kameze gute? Unomo. Nari mutuza cyita. Ntabwo zuru mu cameraman wawe. Okay. Urakoze cyane. Uburanzuye. Oya. Mungure mu matiku yanyu. Mani bino boro byanyu byo kuza mushaka gusebanya ariko maniko kuba kuvugaho kakareba nabi
wese njya barukatira abandi nawe se wacu buse nagukatira sinjya barukatira abandi rwose njya mbona nka Philip taje nzi nabone wari umwishe ngo no kavuge mu kiganiro ahubwo udatuma nduka mu kiganiro ganyumvira kimvuze Philip ita uvuga ibyo kuri papampira Imagina ujya kubaha abantu Philip ntago ari umuntu wo kuvuga aho gutyo ngo ngumve ko wa muca amazi bigezaho ni umunyamakuru ni umudije nirwiyemeza mirimo gusa nkuhuze nawe reka muhuze nawe mu myaka yawe y'imiziki Petero yaragufashije yaranyibye yakwibye iki Petero yakwibye iki amafaranga angahe ibyo se birakureba ariko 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 mani we akamani we kwa mutanga namubaza arabize sha byihore ubisumize sha kuri mutaza byihorera ibyo ngibyo ntago nta kibazo ngira mani umuntu wakwibigikira no wahe koko nkuza mani njewe ntago wanyiba ngo ndemeze nk'inzovu ni imyaka 200 eh takukumbuka Amani, amani. Ino wakujigicheri chayo koko koko. Wako kujenda neko. Siyo mamu se turiku tombo kibibinu. Tuturika njugu. Nuza njine uzabireke. Uzabijenzu kubishaka. Sinzabji wajiru. Irene ngubgizu kuri nje. He. He. Jebiru bjava ichiru. Ribitaraza sha ribitaraza ariko manwe wewe dukomeza ntare none nzika ndayifite yabaye mbere y'umwaduko wa ribu mu Rwanda uri kwigarura muri 2024 ibyo ndumva bishoboka ariko ndabivuga nkumva ndutse umutima ba Austin ko birwa bakora ruhura umutima kuri Kiss FM hey nusibira nibiki ruhura umutima wahamaye kuri Kiss FM nawe karuhura ni kuri MI uravuruhutse shanda ruhutse ngato komeze ibindi bintu shaje kumbwe ariko wagira shano kavuge Philip ita nawe uri umuntu nagasanzwe eh wowe ahubwo vuze wowe no se muvuze nabi muvuze nabi se eh muvuze nabe akantu ko kuruka zaruzanyemo none se kuruka so uburenganzira bwanje bro garuka ndanze kuruka ni ibintu biri involontaire eh ariko ukomeje kumugaru eh natumi basi ngado komeze tukomeze kibazo maji ntazankine azabireke kibazo se yakinaga iki abafundi bivanze n'abayede dukomeze yakinagi ibyamutunze hambere ngo dukomeze nagira byo biracyagoranye ariko ubwenge ikiganiro kiravugirwamo kuri kwinshi hanyuma kuki mukora ibyo kubeshya nagiye ari prank wambaye umweru n'umukara okay ahagana muri 2021 ahagana wembwira ahariho atarahagana kuko ntiyajya hagenda mbwira aho hantu byaje mu mpera zayo yego mu mpera za 2021 uwo ni umwaka wowe amadi de blaka wi wumvikanye uvuga ko melodi mwiyunze kandi koko simbi hakana kuko amagambo mwateranaga yahise arekeraho icyo si ikimenyetso kimwe kibikwemeza ntabwo ndarangiza ikibazo nanjye sindarangiza igisubizo noneho nza kubabona muri kumwe watureba dushaka iki nk'umunyamakuru Nk'umuhanzi na mugenzi we turi kugendana nk'umunyamakuru nk'abahanzi ngerage ndiye range muri bishoboka byose mbafata video
ndetse munavuga ko mufite indirimbo muri gukorana iyo ndirimbo yaranze kuzura melody waramubuze yarakubuze habuze iki noneho babuze producer byaguye mu nyanja byagenze gute noneho reka nkubwire kugira ngo ufite amatwi yakukumva mufite amatwi y'ubugorye nako yubu kumva ibyo mudashaka kumva yego yego wigeze utwumva turi kuba ko turi gukorana indirimbo wowe warabigivugiye wa Madrid Black nabisubiramo ufite indirimbo na melody nabisubiramo nyumuroshinga ibishingwe ntiyazamba ibishingwe byawe nshatse nakwita aka Shaggy aye Shaggy ubwo so wazumbaza iki katabo k'Imana watumye waretse nanjye nkakubaza kandi ninjye munyarwanda ndi kukubaza uri umuhanzi nanjye ndiwe nanjye mfite ibintu njya mbaza bantu nsubize urambaza nyuma indirimbo yanyu byaranze tubyemere byaranze waramubuze wewe waje kudukamera wabona ni nawe wayishe cyenyica ndaririmba ubundi zo twabaririmbiye mwarazumvishe mwarazibyine agakayi warayibyine ndabyine ibintu byashaje hagezweho za bana tajya kubyina agakayi ari bana none se mbabarira gukure nimba nimba matanwebwa menya kamaganga afungira afumbira amashu ariko ndakubwiye ngo mbere yuko ugiza amashamaganga amatuyanwe mbere yuko ikivuguto kibaho haba icyo bita imvuzo ariko ari yo gisa cyucu none se wowe nago wavuye ku isango waroze cano se wajyureka kwiyemera ubwo na apukora hangana bimenye melody yakuvuyeho yi arahe byaravuga ati namavunja ava mu gitsinsino ubwo ubwo ariko igitsinsino kirakomeza kikagenda ubwo amavunja n'indi gitsinsino n'indi ibyo ntabyo nzi ibyo ni bya wo ndi kukubwira ibintu komera urifashe bita umuntu ufite brabasa amavunja ubutekereza cyane amaji umukiri umwita amavunja kuko yaguze ikipe ya basket yavuze ko baguhembaga si wowe guhembaga eh si wowe guhembaga yari tatabusha sawari hari ikindi umbaza se shamaje ariko nubwo mwenze mbonye ko mwafeze abantu ntago wishimye ariko ubundi wakwishimye yarakiza kora kwa kuvaho burundu ujye ubyemera yego mwita umukiri umuhamagara rw'amafaranga nanjye narakenye muvaho ibyo se bitu ibyo ni ibintu birenze kira umveho nanjye nkene nkuveho kuvanaho Eren hari imvuga ivuga ngo dore giti va ku giti dore umuntu avuye kujya ku kiwewe navuye kuri nje nisubiraho sindi giti ndi umuntu navuye kuri nje nisubiraho urangije wijyaho nako sori kijyeho nawe wa musenzi Ije bintu ko byikoze bose na mahoro. Iya je. Eyo yo kije. Kokope. Narinze kubikana ako ubundi kana. Ni wowe ari kubitangije. Kanombe no aparika indege. Kandi niyo karitse wavukiyemo niyo yawe iwanyu. Reko ibyo bintu wabyikorera wo bishoboka cyane kuko rwose. Ukikoza isipe. Sivuye muri Amerika no muri nozi parika. Na Qatar. Cyakozereza ugira amashyengo mu buzima se. Ege buriya baje nterukana kera. Kandi ari inkuru nyinshi zakuvuzweho ku buryo kugira ngo uze kumva imbere ntazi kubajije. Kwagira nzika. Okay. Anugire nzika. Nuko bagira bati. Dore ikiri ngewe. Ikiri Dani nanone. Ikiri ndewundi. Ikiri sosho. Tukara kwambariye mu bukwe bwawe. Ehe. Ukiraho. Yego. Ntabwo wakoze ubukwe bwishwa wowe. Ako se. Kutano. Burambayemo. Ko nkuvuze ngiye kubwa mvuze ubwo nambayemo ngaragaza n'ibimenyetso. Nazana n'amafoto mbwambaramo. Ubwanjye uvuga wabwambayemo. Ceceka mbanze nkubaze. Nta kimenyetso ufite. Egamo. Ariko Egamo nta kimenyetso. Nta kimenyetso ufite nyine nagifite. Turi mu rubanza. Turi muri interview. No surubanza na interview birasa. Televiziyo zanye nta bihuha bibamo. Ni ukuri gusa.
nimba nta kimenyetso uje kubeshya abantu ukomeza uvuge pranka twumve uko nuko turagi narwanye na Pfra kuri Afrimax tugende simwabibonye baburetse gatoya baburetse gatoya tandijisha kandi ibintu bya na Pfra ngo mwigeze ibintu ntago bishaka kubimenya ndabizi ko byari ibinyoma wewe wararongoye wanga kwambara impeta ayo nama sky 2 phone yanjye wowe uranatumira abantu nje nunumire ubwo se ubugome burenze ubwo nubuye akamaje ko twaye turi tubaye oya genda to ningira se interview yikoresha nanagikomeza ngo igendure ko nakomeza ikiganiro kunyirukana se umunyiganiro ngahanyumvira kandi nirangaha niho umuntu aza agakora amakosa na makosa nkoze urugiye gukora iki kujya muri telefone wanabyibagiye uhamagara sky 2 akamaje sky 2 yarabye ufite amakosa wowe ndamaze ufite amakosa Majid Black bebe urarongora ugakwirakwiza ibihuha ibyo bintu byo kuvuga ugakwirakwiza ibihuha Majid Black jewe ndi gukotinga hano numvisha inkuru tumwanyu kotinge na mwanya nata nakubwira ibya urazo wambaye meta mu mufuka wowe gusuguri kubeshya ndo subundi mwagiye muvugisha ukuri mugihe uri gushaka gukotinga rero sasa sky 2 kandi cyo kigana ntago ngombera gukotinga nari impari mu bukwe bwawe eh wari uhari nari impari Majid de Braque tubona tubona ukoze ubuko bwari nabwiza ndanishimye mvuga n'umuntu murara wanjye ararongoye se tubyara mwara duhembye twabateye indazi hanyuma se ubwo ukabombaze ke nagutumye kubyara urikumva wenda simbya Ninda nguhemba nakazi nari naguhaye none uri kumva Majid de Braque nyuma yaho nawe ngo byaje gupfa ibiki iby'urugo urugo se rurapfa n'abyaranze umuntu n'ahantu utaniye n'umwanzuye ninde harya sky 2 ni bimwe byanyu bya Nyabugogo mucuruza imyenda urumva ko nawe mwe mukora firigo eh twiye yapfuye turayikora ariko urugo kuntu rupfa kuntu barukora ibyo bintu byaravuzwe baravuze narumvishe nanze gusobanurana jewe nta kibazo mfite washatse wa mbere biranga ashaka wa kabiri biranga ibyo koko na wambaye mu bwuwo he none wambaye ko namwe muri abantu babi hari nibwo mpise menya ngo usenye rw'umutiza umporo wambaye nambaye wambaye he nambaye mu rwambere oya nambaye mu rwakabiri kuko rwambere rwararangiye nambara ahubwo urwo ni urwa gatatu rwapfuye ufite imagination niyo mpamvu uhari kugira ngo ukosore izo imagination uduhe ukuri njyewe nta kibazo mfite tutimagine ibyo ni ibintu wimagina nyine ariko nk'abanyamakuru niko kazi kanyu cyane nabonye bamwe ngo mwarise ngo abatasi bati kibazo cyane rero nawe ibyo ugiye nakubwiye ngo ujye uvangura ibintu nimba ariko ndemye amatara anywebwa amaganga afumbira amashu ibyo bintu ukabigenda mu bushuru ubwo bivuga ko byakora ibintu bimwe rwose ibyo bivangura cyane amaji ayo mashu se ntago icyo kiganiro uzagikora na Chris izi amaganga nisuwe akeneye buriya mwana Melody ahubwo iyo uvuga ngo gaze amashu nanjye narayahinze ariko sinigeze nkenera amaganga aha urumva ko rero urimo nugenda ubimenye ibyo ari byo twikomereze ahubwo ngaduhe ukuri ngaho twagiye aho tuhave wambwiye ko ibintu by'ingo byaranze ntabwo urugo rwanjye rushobora kwanga kuri aha ngaho uri umuntu w'umugabo amaje cyangwa undi w'umugabo ambwiye gutya ati
mugiye muva mu magambo urugo rwanje ntago rwakanze rwose ubwo yumbaza ng'iby'umugore byaranze ariko urugo rugo ntago rushobora kwanga kabisa eh tenga korahana sha korahana ufite ngo tamu umugore sha yego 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 sawa uba mu mugore wagangaye ubu mubare wanje nsha hari ikibazo ufitire ne urugo rwanjye rurimo umugore wanjye usimbuye wakangahe wabasimbuye bose njyewe mfite umugore mwana byihorere dore uwo ngo wa mbere mwaje gucwana niwe wana wanapfuye na Melody ngo ntiyagutaye ubukwe ngo nashaka kurongora ngo uriya mugore roze ravuga ngo yari kuririmbamo ngo ntiyaje ntabwo yaririmbye ntitwawucinye kandi akajya atanga urugero ati nuko inararirimbye pe ati yewe ndakubwiye Irene ngo mfite umugore tubana mu rugo iwanjye impuwe entre merci beaucoup à Magie de Blague ama se ko wagize ubwo inzu y'i Kanombe ngo arayigurishije yande yawe ntuzi ikibazo ni iki mwarapasuye rwose uriya wo kuba mwari mwasezeranye ngo yasabye kugurisha inzu murapasura the choice se byagenze ntabwo twapasuye wahise wigendera cyane nta bintu umwana nabyo nawe se wahise wigendera warayimuzigiye nta nzu nigeze uri nimbyo zaguma wubatse inzu akoca mu ukuntu ibintu byo gushaka ari ibibazo wibaki inzu nibyo zagumagomba nka zinga guhaye amafaranga umugore araje murapasuye uragiye shaka maje ndabyumva uvuga abatarabona oya uvuga n'iyo nguyu reka banza ahubwo uri kutwereka ibyari kuri wowe ibyo bintu byose ni ibihuha nk'uko bivuga reka rero tuve mu matiku gake tuvuge ku ndirimbo wazanye indirimbo yanjye na Meroja yitwa ngo iki mbere na mbere Meroja ngwino egera hino utuga mu matiku winjiye mu ndirimbo yawe yibagirwe ahubwo ni bwo uryinjiye atavuga ibintu by'indirimbo ariko gerevu buvemo amasita gutarukira byancanze vuga indirimbo ugende byancanze yitwa byancanze n'ubundi birano biracanganye byacanganye kabisa yitwa byancanze ifite video na audio video na audio iri ku icano yitwa gwiki Meloja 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 ni wowe yes Meloja bivuga iki Meloja harimo amagambo abiri harimo melodies hakabamo na ja melodies man ubu ngubu melodi uramo buzanye Meloja agoye ese waze kutugakura ntudukore naho nujya n'ahantu ujya mwitwa Meloja ubwo ni melodi na Jean Pierre oya melodi na ja melodi na ja urumva ikiganiro wakigumamo ku kintu biri kuvugirwamo kiko tugomba kukibamo watanze mikoro kwigendera nibyo byari bihagije watanga mikoro kwigendera oya akomeje ariko uradupiningira mani kutaharyama reba video zima ryama buriya ngiye ariko ushaka gufata turebe ko bamamagaye mu rugo ni ukuvuga ngo Meroja ni umuntu w'umuhanzi ariko nakunze ukuntu akunda ubuhanzi kandi njyewe nkunda abantu bakunda ibihangano na ukuntu bahanga ibiki n'ibiki kuko urumva nyine ni ubuhanga so video irahari bagende bayireba ni ukuri kuyita ubikuririza ngo byancanze cyane niko yitwa nyibarango rwo kubikuririza ngo yitwa si ukubikuririza ari indirimbo ejo bundi ya Dorcas mwasoye yitwa ngo iki yitwa iriba niba byagucanze ugende wege mu iryo riba
cyawe kandi uracyakora ya makosa anwa amazi iriba icyo kibazo cyacyo uracyapfukura kiri ryakosa wowe oya wowe uracyavanga amata n'amaganga ibyo bizu ntabwo bijyana ntibikunde amata aranwebwa amaganga afumbira amajo ari umusazi enako arebo gira nyizahinjuro z'abasazi mu kiganiro uri muzima koko ahubwo wori muzima uravuga amaganga hano abasazi basazi twa turi mu kiraro hano bavuga umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe hari umuntu nibavuga bavuga kamaze gukosora impamvu sinanze kubivuze ariko nibavuga abasazi bavuga bafite uburwayi bwo mu mutwe abafite uburwayi bwo sorry tanga urugero rwa ngakomeza hari uwo ufite uburwayi bwo mu mutwe ehe hari umuntu wari umeze nka Irene urumva urumva komeza wivuga ibigo urumva imiga eh komeza wivuga ibigo hanyuma byaje byakugerekeye bite amenye undi yaravuze ngo yasomeje amaganga amanuza ama aya aya yafashe amase asomeza amaganga aravuga ngo ibitajyanye nibi nasa nagize uburwayi kuva ku bwakera maje nkabona ubyibuha bawari yepe gasangire nanjye cha iryo tamakumbe ya na masepe mwana no kugira inama ngo vaho ngaho uranze wahagume mukanye ni bakwadukira uravuga ngo nose ubundi cyaje ndinda mwana genda uyu muntu ni mubi urakoze yitwa Meroja dufitanye indirimbo ibyo birabaye izo formations ziba zibaye uri gica umuntu utaravuka niko gukura minda uziko ibyo ari ukunshyiraho ikintu cy'icyasha ndica umuntu nge wiye uramutse umuvuzaho ikintu kitari kiza uriya muhungu uri kugerageza umuziki aho umeze nk'uwisha umuntu utaravuka ntaho utanye na Skyto turatanye waranzura ntukavuge rero buriya muntu uri kuzamuka ngo mugore umuhinzira rwose ariko tuba turi gutebya warazamutse ukora imiziki zamuka mvahe navaga henge kanombe ari utuye umunsi cyane buriya ku mazi wagiye uriyenzira urumva ko wazamutse yego ariko numva bavuga ngo nabwo byarakomeye nawe se uvuga wagize ngo ntabwo njye ninjira mu bintu by'abandi ibyande ariko Irene wagiye umbabarira koko abari we urumva ibyo nakubazaga dore ukora imishinga myinshi ikagupfubana niko muba mubitekereza ubu urabyuka nguzanya abantu ngo bahanze abana babiri ndabibuka n'ubu umwe ari gushutinga amani ubwo se niyo Bosco kanyumvira kandi tajye kuvaga bya bintu nakubujije yose deki niyo Bosco se wamuzanye ari uramufite wowe muvanye he gyutuza muvanye he akebo kajye kajye wa mugabo kumara yiki ndabizi sakebo nye nkorana na yasa kujya muri business z'ubugari ukora firigo njye narumiwe wowe wowe komezanya na Yesu z'ubugari komezanya na Yesu ibindi byihari cyane hari gamadura cyari umusiramu njyewe ndi umuntu yewe abaye mukafiri ndamaze mukafiri se umukafiri mwana uzi ko muzana ibintu bimeze ukundi bisovuye mu idini ko kujyayo ubundi izi dini ninde nayigeze nsaba kurijyamo wowe wavuye mu isango ujya hese kuri mayi nanjye nagiye kuri amaji de black official uva mu idini ubu ntabwo ugisiba ntabwo ugijya ukizihiza mwezi ramazani nsiba iki gisibo ubu ntukijya no gusari njye nsarira mu rugo rwose ni mu musigiti shaho ibyo mwese abashebererwa bafatwa bashabye njyewe na njye mfite idini ryanjye bwite abantu bavutse iwabo
araba Yehova niko bisanze bavutse bari abasilamu niko bisanze abagaturika niko bisanze abarokora intuko uri kunyumva neza cyane noneho ntago baba babihisemo nkuko no kuvuka ntigeze mbihitamo yego ariyo mpamvu nawe ni n'abantu nkawe yego eh ibaze none ikintu mba naruhuye nacyo burishimye kimishijwe niki cyahenye none suguri kumbazi wahura na muntu nkawe ukishima ntago ushobora yakaraka nkwibukije ububabare ufite waretse kubunyibutsa wowe wahuye n'ikibazo cyo kuvuka nta buruhare ubigizemo nago waruzi ko uza umurongo mu wirukanka ubwira abantu none se ibyo bihura kuba wavukiye mu idini yo mu rugo ni ukuvuga ngo byatanye umuntu wese wavukiye iwabo atabifite mu ruhare yego ingaruka zigomba kumugeraho cyangwa ibisubizo bikamugeraho burankunda ukuntu uvuga ngo un point entre mayut inde nimuzazana ibintu by'ubucucu byo kutubwira ngo habe n'amazina wewe murinda habe ni biki byo zina rivuga wigengesereye amaji murinda habe byo zina rivuga wigengesereye murinda habe nende banze utekereze kabiri mbere yo kuvuga iryo zina buriya ntago nahatekereza kuko ndasesengura nkumva murinda ngaho sesengura ariko iryo rivuga gakeye gake iryo zina shaho umuntu reka mbagugira inama nk'inshuti yanjye amaji nimugaduhabye to ngaho byereka guhaba reka guhaba nk'iyahure kemba nkubwiye ibintu kanga kunyumva kuki batakwise iyahure ye kuki uti ni wowe iyahure rigende mo gake nawe uti yahura romf dore reka ngukure ngujyane muri ibiri gucwendika gake gake Mundi turi kuganira ibyo byita gutera ubuse kera ibi bintu byabaga amajina ngo natanye ubuse nayo mbeshyira nimba wabwiteye buhumane na buse nateranye nawe nunambeshyere rwose sawa ngaho vuga ndo inkoko iratera ikamenya ko yateye kamenya naye cyari cyayo kiri sintera amajya ariko iripfuye ndarimenye tukomeze ntabura gute kukumenya sabonye nubwo nimbona uri menye ntaribe gomez ubo wigaragaza ndakureba nkabwibwira noneho twari nagiye kubona baragumbona abantu bari kuvuga ngo ingabire ngo aratwite ngo garase aho mu misi wari 2017 gisha use ababivuze se banyira ni bari batwite kugira baba babyare bandika izo comment ariko nta muntu nanyamye ngo gwe gutwita nyamuneka no way utari mu buryo bwiza ntawe ubizi wowe ibyo bintu ntubizi ibikese so gushyiramo umuntu akabira imico ari imico buriya ubu ibyo uzabibaze imico the best nuzambaza ibyo bintu nago binde mvuze imico nago mvuze imico eh nayo iyumve neza maji hari imico yo kudatwita yari umumansera yari nyampinga nyaminga na mansera unyoba ya hantu habi ko kujya kubaza ubu ngiye kubaza mico wambaye ijipo koko ibyo bintu ndumva ikiganiro kira nukanyobere naba maji wanyobya tugende nukanyobye ntabwo nakujyana ku ruyenzi tugende ngatwagiye biramutse ari byo koko aramutse atwite ariko se nimba hazi aramutse hazi agahaga bikamera nk'aho atwite wenda yambaye akantu kamwegereye reka ubwo yaba yariye umuntu yaba yariye umuntu kugeza aho babona ko afite umuntu mu nda rero aho ngaho iyo tuhageze niho nibaza ngo ikibazo ni iki ikibazo ni iki tuvuge ko atwite wenda tubifata uko byaba atari ishyano nyampinga bikure mu buraperi ubigerageze ubyumve nk'umuntu utekereza ko umuntu ari nyampinga bikure mu bunyamakuru nanjye nkubwira ukuntu bifata ikibazo ni iki mbikuye mu buraperi uburaperi buraha ubunyamakuru nawe ishyira hari wari wiba naribye warafashwe n'amaturo gafatwe wibye urambwira wowe ngo njye mbikubwire ngo unyegwe ukuntu bifata bijyanaye tubizi icyo nkubajije nturiba wowe
Nturiyo. Wapi. Komeza kugiko niko tuko cyo cinda. Wowe no mube wibye ndimo. Atwo mwibugira iki? Ubusa buribwa. Reba mu maso kunusa. Ubusa buribwa. Ngatwaje. Ikibazo namiri wari mfite. Ndireba ne. Ahari mfite abantu bari kukurera. Ni wowe ndimbere ko kubunakurebera munsi cy'amaje. Dukomeze. Noneho nuburi kunyiba mu buryo bwugendanye n'ubwenge. Nuburi kunyiba. Oh, norokonda dufitanye. Amaje ndagukunda. Yego. Ubwo nitwa mamande. Nago twahure kuri nuzi ko witeka dutegeka. Shayo witeka wanyu nimba ari YouTube wanyu. Witeka dutegeka gukundana ibihe byose. Uribuka ko njyewe nawe twahuriye ahantu utanavuga. Niba ko twagiye duhurira niko ari henshi. Oh yareka mpakwibutse. Hehe. Muri gereza. Mu mugi. Mu mugi. Ku itariki 22 cyane utavuga mvuga iki cyo kuvuga kiba gihari ni iki amaji nta kintu cyari cyari mvuga iki wumugigendira cyo kuvuga kiba gihari amaji rero tu nose kutabona n'inshuti yawe ngo yisuhuze none se Amaji de Blaka. Yego. Kubizanye mu mubano udasanzwe. None se turi kunda. Turi kuganira. Nubigifura. Tugeze kunda. Yego. Imfurisha aracyari kare. Noneho Perinani zubare nako byapfa kumva. Urukumva? Mhm. Wowe uravuga ngo nta kibazo kirimo. Kandi mbona abantu bamwe babagenda bavuga bati biraba atari byo, biraba ibyuye. Biramutse ari byo ryaba ikosa rikomeye. Ibihe? Ura mwana ramutse atwite ngo ryaba ari ikosa. Uwe mwana. Amasiga yo ngibiki. Ibintu twavuga ngo bitubyibagirwa. Kwibagirwa bibaho. Kandi ne no bikanombe buriya. Uwe mwana. Mwana bikanombe rwose. Uza abana babikano. Mwana bikanombe. Mani rwose mwari muturanye ndabyibuka buriya. Atwite ahubwo nimba warahageraga bagukurikira wasaga kuhakuri wasaga kuri abantu batwite ninde ko ari umwana nido ntago nari numva ikibazo cyawe wowe ikibazo nacyo mvire kigusombye ubushobozi ahubwo ko abarundi baba bari inaha nka kubona warakaye cyane ibintu by'abarundi amaje wabyishyize mute koko Goba babaje kiriko. Goba babaje dabojeye. Ibyo bintu byarakurebaga amaje. Kure bunye wari warakaye cyane. Ushaka kuzura ibibazo ufitanye na Filipita. Ukashaka kubyuriraho mu bintu bidafite aho bihuye. Ngaho bisobanure nimba uzi icyo bishatse kuva. Abonye warakaye numva n'abantu bunumba. Bose kunde barara amaje warakaye. Ntarakara. Uzi proje twaye dufitanye ari izi. Wowe ko bagufungiye ko twarakaye. Nta muntu amfunze. Nabonye amakuru ariko kare. Ubwo nanjye sinarakaye nari nagaragaje emosiyo zanjye. Oye, ubwo ushaka kuvuga ama Philippe tukubita kubitira hejuru. Ngo akadeni kaje ngo se nanane nangaye. Shaha. Mbira amafaranga Philippe takurimo njye nyakwishyura. Sinjye kumva umuvuga nabi. Vuga. Nanzoga yanzone. Nta hasi na hejuru. Yareke. Ariko n'ubundi urashaka kuma amafaranga. Ayo mafaranga uzije ibintu yazakwinjiriza. Ariko n'ubundi buriya ibintu mbuvuga nge mbabyumva cyane. Kuko nanzoga yanzone. None se nzonzonyo we. Wamenye ute ko nanzoga yawe? Nzoga reka nkubwire. Yego. Nimara kubona nkabona ko turi impanga. Karame nzo. Nzoto. Urumva. Nta kintu wazumbwira mama. Reba ariko reba Emirene. Yambwira amafaranga pita kuri munyakwishyure. Wa birangire.
sinongere kumva uvuga Filipita nabi ni 2000 mikofi yange shahuse tuma amafaranga sinongere kumva sinongere kumva uvuga Filipita nabi za ni kofi yange nwereke kandi munsi banzutore mikofi ntago turi kukumva mikoro yikuyeho nuko nari ngiye kwakira amafaranga amazi gihe atafite wowe ari iyo kofi iri murebe ibya bintu by'ubufezi iri mu modoka ubwo ngo rayama ngo twa banyarwanda banyarwanda kazi ndabakunda nsigaye nkunda ukuntu muze kumva buri ndirimbo yawe twa byancanzerega eh nange bihise bincanga Mangira ngo dusohore titere y'indirimbo yawe neza. Hari bagiye kunjyana mu iriba none birancanze. Nuzongere kumwira ibintu byo gufera. Oya. Wari kunyi yabwiye nyakwishyura. Nayo nago wa mama. Ni bibiri se? Oya nari nkubwiye ngo mpa bibiri gusa. None nawo nayakwishyura. Pita yaguha. Ariko ntungire kukumva umuvuga nabi. Nago umuvuga nabi. Aya umuvuga nabi pita kandi nago ari. Ni inshuti yanjye. Yego. Ko rero ibibazo birakemutse. Ubwo ni bibiri. Eh? Ubwo mpaye bibiri. Ubwo bihuriyemo nyine. Sawa. Eh. Ndumva umuvugizi abivuze. Wande. Wapita yose uramwishyurira hari. Ah, uvugize wapita. No si den. Ko bakubeshye. None so uramwishyurira urumwishyurizi wapita? Eh? Urumwishyurizi we. Nuko arayo nange murimo. Munakwishyura bigahurira. Oya, uzayamuhe. Eh. Ako ni tukavuga amafaranga gucira amaje. Kandi nawe bizi kuna amafaranga kubi. None se kwenya kunda ntibayame. Wagiye umbabarira mwana. Bayaguye wahinze he? Aho nari nahinze arahaza genda uhasibe nange rero uyu munwa naza usibe sha ibyo bintu mujye mukanga hirya mwana naza uzibye simpa sibye nange ntangaze ngwi n'ubuzibye ama no umuntu yayi kugaburira nange nahasibe muri wa muntu yayi kugaburira nsaba inzibye nsaba wayirya byo wigira rwose bigaje bifi na ubundi se hari shora ku nshaka kugutangayo nabo kazansangayo none ugasanga naranagafashe byo mwagiye mukora nitubi nta kintu kigiha by'umuntu mwana ama G the black yeah need me the cash urirande cyangwa ukundira bro tuve mu gutebya no gutera robusa no kandi wari wabyanze ko tutigeze tu oya twereke niko tubigenze ibyo twabize niko tugomba kuganira man ababizi ko n'uso barashaka ko tuganira ibintu ngo ngurumva ngo abantu ngo baje ngo ukipe ngo yahageze ngo igera ngo kuganira n'ubundi nuko ngo akama ugenda usaza wowe ugenda ugira iki urwo ruhara wari urufite ugenda usaza buri uredi tinga Nwe editinga nabwo yena akura mu ruhara abantu bazi ko ndufite dukurireme iki none so wewe ntago ugenda usaza yego kera wasoraga karirimbo kaza mu kiganda no kizo tudirede sha none ubu heruka direde kera narashaje narashaje tete byemera mwana eh nawe ariko nuko heruka nta bwanwa bumeze nka rikirosi eh nawe warashaje uno kora amafaranga yo kwegoje tutajyaga no kubutereka Sawa nyi abari mu nubukende ndi kuyatanga nta kibazo Eze amaware cyaya urancaka hi Urutaga amafaranga udafite oyagumanye Ewa wa Oyagumanye ko kama Reka to Go bahati asiga ku managing nibyo Ya managing zinuza Just the family. Kandi nguze ndetse nkuranya ngore. Amadi the black away. Nta muntu managinga. Ni jye we managinga. Eh.
do a azed akumuntu yakugira inama amaje buri uyu muntu nawe bazi kugira nange barazingira ariko ari nuwa kugira inama mbi nguye bahati ngora manager ariko mani kuki umfata nk'igicucu wose yakumanaginze cyawo wowe managinga Dorcas na Pestina buri igicucu wose yimanaginze urajya ku wowe uzikuririmba ndabizi nuko atari byo bintu wahisemo managinga Dorcas na Pestina uri yasumura na hip hop yo tuzi ara managenga mubikize mpamvu mbikubajije ra mama no I'm going to go to the house. Huko wa drop ins indirimbo nyinshi tukazikunda zirahari nagize amahirwe mbasha kuwaja kunyumvisha gato ku mari code ufite ufite indirimbo nziza pe hiranyumvisha nako nzi kwitwa ko nini rarimeye ese urumva wamba bari ukadukupita ball ya danje mwabaye mwumva se abo mushaka nje nicyo mbabwira nka collab yawe na Mico yaba ari nziza ndayifite nayo nayo urayifite wa dukore ibya bintu bya amaji ngambe amajipo ibitenge none mwamba ibitenge bane ba irene nawe uje challenginga mu ariko ntari ariko bona ko uhiti iminsi go ya maji ntago umuntu ya hitinga nabonye jo wundi bakorinye inkuru kugihe abahanzi bavuye mu muziki bakajya gushakira maronko yego ngo kuri YouTube nisangamo ibaze bakoze inkuru ivuga ngo abanyamakuru babuze ukuntu bakora inkuru bakajya gushakira maronko mu muziki ukisangamo Emirene yabaye gospel ari gukorana indirimbo na Israel mbonye igisekeje kera wa producing indirimbo zawe hehe sengiye ko nanzi ko neritwa YouTube ku Nyarwanda mwene zivuga morongo n'undi wayakuraga hehe ahubwo se bungu buri kuyakura Na muntu numwe udashaka maronko kuri iki kibuga we anyuze Abe Spotify abe Boom Play abe twese zose ni imbuga nkoranyambaga imbaga zigomba kutwishyu tukazikoresha None se ubu dutegereze ibitaramo byo kwa 12 Abana barajya kwiga gute se Aririmbye Bonanese Iyo yamfashije Ori makoni kosho Nago nakoranye indirimbo na Safi twa ngo kubonana. Shabyihorije. Yagufashije kize. None se sibyo nkubwe. Ntaje guturika nk'injurwanga. Babaho gute? Birakomeye. Ni ibintu bikomeye cyane. So rero twumvikane tugendane neza dutegura ibitaramo ntimuza. Tugomba gushaka kandi hano tumenera nabonye divise yagiteguye butare ntabwo unyiruka wona Jay Polly nabyo sibo nawe ugize kwitegura cyo bigihere ibyo rero aho umuntu utari kuza hano imbere ngo agire icyamo have garubwo mwari mufatanyije mwembe wezi kid sha Is a kid. Niyo numvise indirimbo ye ndiruka. Dore. Ati dore. Biruka no kubona n'uwitwa Green Imp avuga ngo ntacyo ngo ntacyo amfite indirimbo zo. Ariko nabonye Gringo. Gringo kabisa. Naramubonye jo. Ntacyo amfite indirimbo zo mu Rwanda buriye. Kumve ko ndirimbo ya Green Imp azi. Ko cyakoze guyaka byangwe yumvaga nk'iza Jay Polly. Twabaga turi kumwe. Muri kumva izihe.
nuzi dufitanye album ubuzima bwanje bwanje shokora inaya yumva kandi nanye ndimo ninge berambabwira ngo ejo nabonye bavuga ngo ngo Bruce Melody ngo yarandoze ngo njewe ngo nagisa kinganze sha uzamumbwire ngo buraryoshye uburozi wariye ahubwo aza n'ubundi ukomeze yobera ikiroge ngo nawe uzashyira Philippe tubwawe bayireri ikiganiro cyari cyo ku Philippe tumuzanye no gunyo mu bikoko wa amafaranga 2000 wabimpaye wahinze hese nanjye nakubwiye ngo ngawe by'umuntu kubita ingumi nanjye rero uyu munwa ngwi n'ubuzi bye ntibikunda ariko amajimva ngo kunkubitira mu ruhame bigize icya nkubita kiganiro ka tukirangiza none mba ni mere byishaka eh nahita nkuri bata inyuma twari batana aho ikibazo ufite abapanga use kupa nkwereke nundi munsi nje nchaka suzuguru eh kupa use kupa Zaguda kupa. Shiko fitu mgoba. Kupa mwereke. Ndaba kubitana. Kupa. Kupa shao se. Kupa.